noneho nazibanwa nzerekeza hera none rwose sinzi ndi buki kamana ni boss. Barenge guhiga sha ntaziba ndo umuntu w'umugabo cyose ni cyakimwe ano ni bamigira hehe ayise ibintu byose no byose byarapfuye ni nayo yayo ariko higa nta mugabo we I'm going to go to the house. Yorera wa muhungu yohorera sha ubwo se wabinyemerera se nawe kure hese sha yohorera sha oya ngwino tujye ibintu byose bisigaye byarahenze ibijumbo ngo byarahenze ibitoki ngo byarahenze niba biva hahandi habi ntambara ngiye byaranyo bihende kuko ni ndaza kumunyenyeze hende gusa umuntu azarongora hehe none sha agahinda nikica kagera mu bambwire utse nari ngiye kugurira kantu kuko ureba ukuntu washyira mu nda ariko ibyo indaya nabyo wibeza na erega buriya muri hahandi bari kuvuga ngo habi intambara muri kureni ni bya bihugu byo mu barabu hiryiri bishobora kuba wasanga ariko ibiciro biri kugenda bizamuka ariko byaturutse ariko muri duke dufite tugomba kudusangira we know when you would look at us. We get the gin dab jiggery. Oh, you're not going to do that. Oh, you're not going to do that.